kasike y'abasirikare nayo iba antipare. Ingofero bambara bari ku rugamba. Ingiyi ni night vision izo bifashisha kugira ngo barebe mu ijoro bitari bibaye ngombwa ko bacana amatara. Ingiyi ni magazine. Ni magazine. Kakavamo kari kumwe n'ikindi. Uri gucaginga. Iyi pistol rero ikaba irasa mu buryo bwo ku rwego rwo hejuru. Hanyuma nikora ibintu wabikuye kwiga imbunda ukuntu imeze none ukamenya kuyisharija ukayiteranya ukayisambura ukongera ukabiteranya. Hari abantu benshi bakurusha n'imyaka ariko batabizi wabikuye. Shuti za Freemax TV ndabasuje mu bice bitandukanye muri remo nizere ko mumeze neza nanjye meze neza kandi nk'ibisanzwe muri kumwe na Ngabo Jules Jean Pasteur. Uyu munsi tukaba turi mu karere ka Karongi aho twasuye umwana muto w'umuhungu, umwana ukiri muto ariko ufite ibintu bitandukanye akora by'ubukorikori mu bihangano byiwe rero bitandukanye akora, akaba ibyo byatumye tuza kumusura bitewe n'uburyo abikoramo ndetse akaba ari ibintu akora mu bikarito bigaragara ko aramutse afite n'ubundi bushobozi yakora ibirenze kurushaho. Turi kumwe ahangaha rero, uwaha ikaze bite? Ni byiza. Witwa nde? Nitwa Dukuze Nicolas. Nicolas afite imyaka ingahe? Afite imyaka 19. Niga mu wa 4 ishami rya electronique. Hanyuma twaje kureba ibintu ukora hano bitandukanye, ndikugenda mbibona hano inyuma yacu. Hano ndabona akabati, imodoka n'ibindi ntazi, wenda uraza kuza kubidusobanurira. Ibi bintu utangiye kubikora rya? Tangiye kubikora n'umwana muto cyane, ndabyibuka nari mfite imyaka 5. Icyo gihe wigaga nko mu wa kangahe? Nari naratangira kwiga. Wabikoze ubikuye he? Wabitangiye utubundi? Nari mfite mu grand frère yakundaga gushushanya cyane. Noneho nkakunda kumwitegereza arimo arashushanya, akajya baza n'utuntu tw'udushusho. Noneho nyine nanjye nkura nayo nshaka kumwigana cyane, bihera aho ngaho nyine nkakunda ko nshaka kumurengaho, niko nagiye nyine mbidevelopa gutyo. Ubwo icyo gihe nawe watangiye noneho ushushanya, warabishoboye nawe ukajya ubasha gushushanya? Narabishoboye ariko gushushanya nawe nagize nshobora kuba namurusha. Gushushanya yakomeje kukurusha. Na n'ubu nawe aracyabikora, aracyashushanya? Ubu ngubu asigaye ashushanya ibintu by'amapura y'amazu, ibyo asigaye akoramo. Yize ibintu by'ubwubatsi? Hanyuma nawe gushushanya ntiwamurushije ariko washakaga kumurusha, wabigezeho? Oya, gushushanya ntabwo nabishoboye ariko mu bintu byo gupuratika naramurushije. Icyo gihe ufite nk'imyaka 5 n'uducyo wabashaga gushushanya, n'uducyo washoboraga icyo gihe? Nashaka gukora utumodoka ariko tubajije dutoya. Watubazaga mu mbaho? Oya, natubazaga nka kuriya iyo batemye insina hari umutima yifitemo imbere, niyo twakoreshaga turi kubaza, kubaza biba binoroshye. Ugateranya imodoka ukabasha ikabayo neza? Yabaga ariyo. Utangira kugenda ubikuza gutyo? Tubwira n'ukuntu byagiye bikura kugeza ubwo utangiye gukora ibintu binini gutyo. Byageze aho noneho nkajya mbona nyine abandi bana bakoze nyine utumodoka naho twudukinishaho tunagenda, rimwe n'imwe dukozeho mu nsinga, ako nyine nanjye nkumva nayo nshaka kuzanamo agashya no nkakora izindi modoka zirenzeho. Nibwo naje kwicara nyine ntangira kwiga ku modoka nyine, bigeze aho nkora imodoka ya mbere yo mu bikarito, mbona iragiye. Mpita ntangira kuzidevelopa ku buryo ubu ngubu ngeze ku bushobozi bwo kuba nakora imodoka iragenda, irakata, yatsa amatara ya feri, amatara y'imbere, ibintu byose bifite. Icyo gihe iyo wakoze bwa mbere yari imeze gute? Yari imodoka mu bwoko bwa Dina. Yitwara imizigo? Uracyayifite? Oya, narayitanze ku ishuri. Warayigurishije? Oya, ni abashyitsi bari basuye ikigo, noneho nyine ndayitanga. Ubundi iyo umwana akiri muto, abana benshi usanga baba bafite inzozi zitandukanye, bavuga ati nzaba iki, nzaba muganga, nzaba perezida. Wowe inzozi zawe zarizi? Inzozi zanjye ngiye numvaga nshaka kuzavamo umushushanyi ukomeye, ariko nyine nyuma naje gusanga nyine kuko atarizo. Naje gusanga ngomba kuzakomeza impano yanjye,
ntavanze ibintu byo gushushanya ahubwo nyine nkashaka ibindi bintu bizima nakora amatara gushushanya. ndi kubona n'ubundi ushushanya kuko ibikora se nushushanya n'ubundi. Nyine bijya gusa nabyo ariko ubutaha bwo noneho bizaba ari imishinga none atari ibintu byo gushushanya gusa. Hanyuma urumva wakoze bwa mbere Dina, iyo Dina nayo yaragendaga? Nayo yaragendaga ariko ntabwo yari ifite imbaraga zihambaye, ariko nk'iyo nakoze ubu ngubu yo ifite imbaraga, irihuta, ahantu habi hose yagenda nta kibazo. Iri muri izi ngizi ndi kubona hano? Ni iyi ngiyi. Iyi ngiyi noneho ni ubuhe bwoko? Iyi ngiyi ni Lamborghini Aventador. Hanyuma noneho kugira ngo ibashe kugenda wifashisha iki? Ikoze mu bikarito, imodoka ikoze mu bikarito igenda gute? Iragenda, umuntu bisaba gushyiramo systeme ijya kumera n'ubundi nk'iyi modoka, nkakoresha ama electric motor, niyo nshyiramo nyine ubundi nakapurayingaho umuriro igahita igenda. Ibyo bintu wabikuye he, wabyize ute kugira ngo ubashe kuba wabyapurika? Uracyari umwana wiga muri segonderi mu wa kane, urumva ko wabikuye? Ikintu cyakundaga kunyinsipira cyane nk'iyo nabonaga abana bakoze nk'utwo tumodoka nkabona turi kugenda, nanjye nahitaga mvuga ati si biriya n'ubundi baba barabikuye he, nkibaza abantu babikuye nyine bigatuma nawe ntekereza ngo ndebe ko nawe nakora n'ibindi birenze ku byo bakora. Icyo cyatumye nyine ntekereza cyane, nkagenda nitegereza amamodoka atandukanye, hamwe namwe nkajya munsi nyine kugira ngo ndebe wenda uko yaba akoze, nyine birangira mbimenye. Abo bana uvuga bakoraga imodoka zikagenda, ni muri ubu buryo babikoragamo nabo? Oya, ni utwuma bagendaga bahinahina nyine, ukabona nyine dufite fomu y'imodoka ariko ntabwo ahubwo ubona nyine ari imodoka ifatika. Imodoka kugira ngo igende cyangwa ikindi kinyabiziga gifite imbaraga kigende nuko kiba gifite moteri. Iyi modoka nayo ifite moteri? Ntabwo ifite moteri, iyi ngiyi nk'amavuta asanzwe ibicanwa, yo moteri yayo ikonsoma amashanyarazi. Amashanyarazi ni ukuvuga ko urayicomeka ku muriro ikagenda? Nyine nifashe uburyo bwo kubika umuriro, nyine nkacomekaho amabatiri kugira ngo ibashe kuba yagenda nyine igere n'ahandi hantu nshaka. Batiri ukoresha uzikura he? Ndazigura. Ni batiri zimeze gute? Ni batiri zikoreshwa mu matelefone zisanzwe. Ifite ahantu urabona imodoka zinywa esanse cyangwa ubundi bwoko bw'amavuta, nawe ufite ahantu wateganyije ucomeka iyo batiri ku buryo imodoka nta kibazo? Ndafite teganyije. Ubwo bwenge bwose ndashaka ko udusobanurira ku myaka 10. Ni mu ishuri wabikuye? Ni mwarimu wabikweretse? Wagiye munsi y'izo modoka ukajya ureba ukuntu bikora? Wabikuye? Yambasha kubihuza nyine, nk'iyo turi ku ishuri hari ibintu bimwe ngenda mbona ku ishuri nkageza kubikoramo pratique nyine ngo ndebe ko nimba binabaho, no nahuza nyine na talent mafite nakora nkabona ibyaye n'ibindi bintu. Watubiye kwiga ibintu bya electronic, ibijyanye n'imodoka ku ishuri mwabyizeho? Oya, ku ishuri ntabwo turabyiga. Ni amatsiko yawe gusa yagukuruye kugeza ugeze hano? Hanyuma abanyeshuri mwigana cyangwa se abarimu bakwigisha baba barabonye ibi ngibi? Barabibonye. Bakubwiye iki? Bambwiye nyine ko ndi umuhanga, ko ibintu bishobora kuzangiza kure n'indamuka mbikomeje, kandi nyine banampa nyine na courage. Hanyuma ni wowe wenyine ubikora cyangwa ufite n'abandi bagenzi bawe wenda mu bufatanye? Barahari, ikigo nigagaho inferieur nayo ifite club yagutse, nayo ifitemo rero abana bari bashinzwe kubikora, barahari batandukanye. Iyo club yawe yari irimo nk'abantu bangahe? Hari nka 30. Bose bari bagize ku rwego rwo kubasha gukora ibintu nk'ibi ngibi? Oya, babaga bafite inshingano zitandukanye. Hari abaga bashinzwe gushaka ibikoresho nyine kubikusanya, abandi bakaba bashinzwe nyine ari abavugizi nyine baduhuza n'ubuyobozi, abandi bakaba ari ba representa. Abari barageze ku rwego noneho cyangwa se wari warabonyemo ubushobozi bwo ko bagufasha kuri ibi ngibi bari nka bangahe? Bari nka 2 cyangwa 3, inyuma hakazaho n'abandi nka 5 nabo bari batangiye kubyiga nyine ariko nasize batarabimenya. Hanyuma iyo club yawe wari wayishinze ugamije iki? Icyo gihe yitwaga gute? Yitwaga Innovation. Ikintu nashinze ngamije n'ubundi nashaka kuba nateza imbere n'ubundi impano yanjye, nkateza imbere n'impano zanga bari bafite, kubera ko n'ubundi nabonaga n'ubundi gushaka guteza imbere impano yanjye ngiye nyine byari kungora kurenza uko nari kubikora ndi muri groupe.
hanyuma wabonaga hari ikintu biri gutanga ukurikije uko wabibonaga icyo gihe? Byabi kugitanga kubera ko nyine nanjye nagendaga ntera imbere uko bwije n'uko bukeye. Hanyuma kuri ubu ngubu iyo groupe cyangwa iyo club wari watangije igeze yarazimye, byararangiye? Yarazimye kubera ko abanyeshuri nyine ngabo bagenda bahava bagenda nabo, nk'ubu abo bose bari bahari hasigayemo bake cyane muri icyo kigo. Kuba ko ntabwo igikora yarahagaze, abantu baragiye birarangira? Yaragiye nyine birarangira, kireka nyine nk'abo ngabo baramaze kubimenya bo n'ubu baracyakora. Niyo mbahamagaye nyine nkabaza numva hari ibintu byinshi nabo bagezeho bakora. Ubu baherereye he abo ngabo bandi bagikora nk'ibi byabo? Baherereye mu karere ka Ngoma, umurenge wa Sake. Kuki se mutari buryo mwakomeza kwihuriza hamwe kugira ngo mukomeze mu develop cyangwa se mwagure iyi mpano yanyu cyangwa se buno buhanga n'ubushakashatsi bwanyu murebe ko hari ahantu buzagera? Tuba tubirimo, ariko n'ikibazo cy'ubushobozi nyine nacyo gikomeza kuzamo kubera ko turatandukanye cyane, kandi no kubona ibikoresho nabyo hari igihe bitugora. Cyangwa twumvishe nyine hari amarushanwa wenda bwari genda tugenda tukayahuriramo nyine tugakora nka groupe, mu buryo tubasha guhuramo gusa. Uvuze ku by'amarushanwa, hari amarushanwa mwaba mwarabashije kwitabira cyangwa se we ku giti cyawe cyangwa se nk'iyo club mwitabiriye? Icyo gihe ndabyibuka hari umwaka ushize 2019 tariki ya 10 z'ukwa gatatu, njye n'umwana umwe muri iyo club wari umaze nyine gutera imbere kurenza abandi, twagiye mu marushanwa y'akarere yitwaga Talent Detection, twaranatsinze tuba ba mbere mu rwego rw'ubugeni. Akarere kose ka Ngoma? Yego. Babahembye iki? Baduhembye 50,000. Mwakoresheje iki mu rwego rwo kuzamura impano? Njyewe naguzemo smartphone yo kuzajya nyine nkoresha ama research kugira ngo nyine mbashe kuba namenya n'ibindi bintu birenze. Iyo smartphone ubona hari ikintu yagufashije mu kurushaho kwagura ibi ngibi? Yarakimfashije cyane. Hanyuma ngarutse kuri ya club mwashinze, muri icyo gihe wenda igihari mukiranga mukiri kumwe, ubona nk'uko wari wayishinze ushaka guteza imbere impano, ubona hari ibyo yabashije kukuzamuraho cyangwa ari byo mwabashije kugeraho? Njyewe yanteje imbere kubera ko ndi kumwe n'abandi bampaga ibitekerezo nyine nkumva nyine ndimo ndiyungura ubwenge, kandi nabo nyine bagenda batera imbere nabo buri munsi. Muri iki gihe ikintu kigezweho ni ukuzana utuntu tw'udushya, ukuvumbura ariko ukazana agashya gafite n'igisubizo ikibazo kaje gukemura muri society cyangwa se mu muryango, wabaye hano mu Rwanda cyangwa no hanze. Hari agashya wumva ushaka kuzakira muri ibi bintu kawe kihariye? Karahari. Nagatekerejeho. Wari wagashyira hanze? Oya, ntabwo nabigeraho kubasha gashyira mu bikorwa. Muri zino pratique ziranga ntago karimo, ariko nyine ibi ngibi bimeze nk'ibishushanyo mbonera, nyine ni nka master plan gusa. Ubundi iyo wicaye cyangwa se uri gushushanya mu mutwe wawe, ubona uyu mushinga wawe nk'ejo hazaza uri kuwubona gute? Ubona mu buhe buryo wifuza ko wagera? Banifuza cyane cyane ikintu nkunda gushingiraho ni ukubungabunga ibidukikije, kuko nk'ubu ngubu haba hari ibintu byinshi byangiza ibidukikije, harimo nk'ibinyabiziga, birimo ibicanwa bitandukanye, ariko njyewe mba numva nshaka kuzajya nkora ibinyabiziga bikonsoma amashanyarazi, kandi amashanyarazi ntabwo yangiza ibidukikije. Niyo mpamvu ukoresha umuriro w'amashanyarazi muri izo modoka zawe? Yego. Hanyuma hari ukuntu tujya tubona abana bafite impano zitandukanye bakanazigaragaza, ariko bakura ukabona za mpano zabo nta nubwo zikigaragara, nta nubwo bakizikoresha cyangwa se ntibakizirimo. Wowe ukora iki kugira ngo, cyangwa uzakora iki kugira ngo ibi bintu, uracyari muto, nukura uzabikomeze kandi wenda bikugeze nawe kuri izo nzozi wumva ufite? Ibi bintu njye ntabwo bijya bigabanyuka, ahubwo uko bwije n'uko bukeye bigenda byiyongera, kuko urebye mu myaka 5 ishize wenda ikigero nari ndiho, ubu ngubu byarazamutse cyane. Hari abana bajya bagira none imbogamizi kukagaragaza impano, ariko ugasanga ntabwo iwanyu bayakiriye, wenda wumva nkawe wayigaragaje ukiri muto, ariko wenda ugasanga bitewe n'impano ufite hari n'ibintu ushaka kwiga kugira ngo ubashe gukuza ya mpano yawe, ariko ugasanga wenda ababyeyi cyangwa se abandi barakubangamiye, ntugiye kwiga ibintu bijyanye n'aya mpano yawe, bigatuma ya mpano yawe ipfukiranwa. Wowe ntabwo byakubaye ibyo? Oya, ntabwo byambayeho.
electronique wiga niwe wayihitiyemo cyangwa bayigushyize muri ijyamo gute? ninjye nayihitiyemo. Kuki wahisemo electronique? Nuko nabonaga electronique ishobora kunganira n'impano yanjye ikaba yagera kure cyane. Hari ibyo wakoraga ukiri muri troncome cyangwa se mu cyiciro rusange hasi utarazamuka, aho ugereye muri troncome nako aho ugereye mu cyiciro cyo hejuru muri cycle supérieur ugahitamo electronique, ubona hari ikintu byakongereye ku bumenyi wari ufite? Kirahari kinini. Ngubu ngeze ku rugero rwo kuba natangira gukora imodoka nk'izi zitwarwa na telecommande, kandi mbere ntabwo nabasha kuba nabikora. Izo wakoraga icyo gihe zatwarwaga n'iki muri troncome? Nayishyiraga hasi ikagenda, hagera hirya nkayiterura nkayirebesha ahandi ikongera ikagenda. Yagenda gukoresheje iki? Ni umuriro nyine nka gutya, ariko yo nta makomande nyine yagiraga, pfa kugenda gusa. Kuri ubu ngubu ubasha kuyiyobora na telecommande igakata igasubira inyuma, ziriya manevre zose kazikora? Hanyuma noneho wumva uzakomeza kwiga ukagarukira mu kwiga, umva amasomo yawe wayagarukiriza kugira ngo none ubashe kugera kuri rwa rwego wumva wifuza kuba uriho? Ndumva ahantu nshaka kugera byibuze nko kuri doctora muri electronic engineering. Nizo nzozi wumva ufite ukabasha kugera kuri ibi ngibi. Wumva se uzabasha kujya ku rwego noneho rwo gufungura uruganda rukora izi modoka n'ibindi? Nabonye ufite byinshi bitandukanye. Nzabigeraho. Nakwifuza amahirwe masa. Ababyeyi bawe se bo iyo babonye ibi ngibi byawe, izi mpano zawe, ubona babyakira? Barabyishimira cyane. Ubona biteguye kubigufashamo no kuguteramo inkunga? Buryo kumpa umwanya uhagije wo kubikora, cyanashoboka n'ubushobozi nyine bwaba buhari, bakananira n'inkunga mu buryo bw'amafaranga, bakomeza nkabikora. Mbona arebye bimwe mu bikoresho wifashisha, mbona harimo n'ibigusaba amafaranga. Amafaranga ugenda uyakora, uracyari umunyeshuri, amafaranga ugenda ugura, nabonye harimo za kore ibiki na bino bikarito, nabyo ntabwo bitoragura. Amafaranga ukoresha tuno tuntu yakura he na bino by'umuriro? Ni mu rugo bayamba. Indi projet nshyashya uri gutegura n'igihe uretse zino modoka noneho wakora? Projet nshyashya nandi gutegura muri iyi minsi nashaka kuzakora drone, nimbona ibikoresho. Ufite cyangwa se ibisabwa byose kugira ngo ubake drone ibashe kuba yaguruka, ubu ngubu urabifite mu mutwe nta kibazo ku buryo, cyangwa uracyari kubyiga? Hari dukeya nkiri kwigaho, ariko ibindi by'ingenzi ndabifite. Kuko mumaze kubikurikira, turacyari kumwe na Nicolas, umwana ukiri muto w'umusore ufite ubuhanga agenda akoramo ibintu bitandukanye. Yatubwiye ko yiga electronique, ariko hano nk'uko mubibona hari ibintu bitandukanye yagiye akora, ni ibihangano byiwe, ni imbaraga ziwe, ni mu buhanga bwiwe. No turagira ngo atwereke buri kimwe yagiye akora, ndetse atwereke n'ubuhanga bugiye buri muri icyo kintu yakoze, nk'uko yakomeje kugenda abituganirira. Nicolas, banza tubwire ibi bihangano byose biranari ibi? Hano harimo coffre fort, harimo cadre y'ifoto, ingofero iz'urugara, harimo imbunda, harimo imodoka, akabati na tripie ingi yo bakoresha bafata ama video, harimo n'amatara yo bakoresha, harimo na pare, harimo na antibare izingi z'abasirikare. Byose bikoze bifashishije ibikarito? Byose. Ndashaka ko tujya hariya ku meza ugenda utwereka noneho buri kimwe n'umwihariko buri kimwe kigiye gifite. Nta kibazo. Nk'uko mubibona rero, Nicolas agiye gutangira kudusobanurira bimwe mu bihangano yakoze ahangaha kimwe ku kindi. Nicolas, iki dufite hano ni iki? Iyi ngiyi ni coffre fort. Coffre fort y'iki? Iyi ngiyi nyine ni akabati nakita umutamenwa, kuko gafunze na password, ijambo banga. Akenshi tuzizi mu mabanki, niyo ushatse gukora? Yawe rero ikora gute? Iyi ngiyi nyine irimo password, niyo nifashisha kugira ngo ifungure, nkabikamo ibintu bitandukanye.
ubu ngubu hano hariho ijambo banga ushyiramo kugira ngo ubashe kuyifungura ifunguke kandi ikoze mu gikarito. Ririmo. Yatwereka uburyo ukora. Nta kibazo. Hano urabanza ugakaraga ujyana iburyo kugira ngo ubanze uyivangavange ibanze itumurongo kugira ngo ubone gukuramo password. Ubundi ukongera ugakaraga ugarura ibumoso. Wagera kuri 19 n'igice ugahagarara. Kongera ukajya iburyo ukarenga rimwe ukongera ukarenga kabiri ukajya kuri 27 n'igice ugahita ugaruka kuri 37. Narengeje kabiri kanongera ifungure gake nta kibazo. Ujya kuri 19 n'igice kagaruka karenga harimo amafaranga se? Ayarimo. Ngira ngo uko mubibonye coffre fort irafungutse. Ngira ngo abatazi coffre fort wenda bajya bazibona no mu mafilime, nanjye ndabona gutya njye nyibona muri filime n'ubwa mbere nyibonye amaso ku maso. Hanyuma ibintu bya password wabikuye he? Byo wabyize ute? Ibi ngibi nifashishije imbuga nkoranyambaga zirimo nka YouTube na Google, naho nagiye mbireba. Ngira ngo murabona ko ibintu Nikora akora rwose bishimishije. Ikintu cya mbere kintangaje n'uburyo afungura yifashishije ama password ahantu. Nyuma Nikora no kuvuga ko nta wundi muntu ushobora kuza ngo afungure ino coffre fort yawe atazi password. Nawe uretse ko wenda ari igikarito yahita kimena, ariko ndumva ari byiza cyane, biranashimishije. None ubu ushatse gukora coffre fort iwanjye mfite ibindi bikoresho bitari ibikarito byiza bigezweho wabishobora? nta kibazo nabikora. Wakifashisha nk'iki? Nkifashisha nk'ibyuma. Ngira ngo abakeneye za coffre fort nabo bari kubyumva bazakuye n'ibiraka. Nyuma noneho watwiritse uburyo bayifungura, twabibonye bifashishije ijambo banga cyangwa se imibare y'ibanga. Noneho kuyifunga ni gute? Kuyifunga ushyiraho urugi neza, ubundi ugahita ukaraga iyi direction uyijyana ibumoso. Warangiza ugahita ukaraga kano bakoresha password ukakaraga mu buryo bwose ushaka. Ntago direction ntago iba yakongera gufungura. Hanyuma ubundi mbere yuko ukora ino coffre fort ahandi hantu wigeze uyibona? Wayakirika mu mafilime atandukanye. Nanjye ubasha kuyimanaginga umenya ibi byose ukuntu bikora. Wifashishije n'undi YouTube. Turacyari kumwe na Nikora akomeje kutwereka ibihangano bye bitandukanye agiye akora. Nikora noneho hano dufite iki dufite n'akabati gasanzwe ko mu nzu gato. Tiruwari. Nabona n'undi nako gakoze mu bikarito, nako kabasha gukora neza nk'ibisanzwe. Karakora neza nta kibazo. Atwereke. Ikoko nyine bafite dutiruwari sanzwe nyine urafungura ukaba wabikamo ibintu bigiye bitandukanye. Ariko kako umwihariko gafite nuko nk'ira mututeretseho ibintu hano hejuru ukabona hakubanye hato, uba ushobora no kuba wahongera kugira ngo bashe kuba waterekaho ibintu bigiye bitandukanye. Kandi byose bikoze mu gikarito. Nkuko mubibona rero aka ni akabati kiwe, hanateretsemo ibintu bitandukanye. Iyi ni ya telefone waguze? Oya. Niyo ntago ari. Ariko akabati ke akifashisha abikamo ibintu bitandukanye, ibikoresho byiwe nk'ibisanzwe nyine, nkuko akabati gakoreshwa mu bintu bitandukanye. Ntago umuntu agwaye imbaho zisanzwe wabasha kubikora nabo neza nka gutya nkuko ubikora ukanakongera gutya. Nta kibazo nabikora. Wigeze ubigerageza se? Oya, kubera ko nambaho nyine ntago nigeze mbigerageza. Hanyuma gukora nka kano kabati bigutwara iminsi? Aka ni nk'icyumweru.
ugenda ubiteratera. Mm. Kuri iyi nshuro ndi kubona ifoto n'ingofero, wenda kanze nyibereke neza bayibone. Iyi foto nayo ni iyawe, niwe ufotora gutya? Oya, ifoto narayifotoje hano, icyo nakozeho ni cadre irimo ifoto. Ikadi nawe yikoreye? Nayo ni mu gipapuro? Nayikoze no mu bikarito. Usanzwe ukora amakadire n'ubundi? Oya, iyi ngiyi ni iya mbere. Ni iya mbere. Nayo ingofero? Ingofero urebye ni nkaho ari cyo kintu cyonyine mfite kidakoze mu bikarito. Iyi ngiyi ikoze mu plastique biva mu bikoresho bya electronique bishyashya bayifunganye. Hanyuma ino design wayikuye? Design nayirebeye ku ngofero zisanzwe nyine baha abasaza nk'iyo batanze abakobwa. Bigaragara ko ikintu twinshi cyane uzi. Yaho kumura ni ibintu bitandukanye Nikora akora, akomeje kugenda atwereka. Iyi foto mwayibonye, hano hariho pistoli. Batubwiye ko ujya ukora imbunda, iyi nayo ni imwe mu zo wakoze? Nta kibazo nayo araza kuyitwereka. Wari ugiye kwirasa se? Oya, nayo niba ndifotoza gusa. Murabona ko atuzaniye ikindi gihangano none igishyashya, ndakizi cyane, tunagikoresha twebwe buri munsi. Ni n'amaguru ya kamera. Yego. Ikoze mu ki? Ingi nayo ni ibikarito. Undi ni ibikarito? Naze mbona kare hariho na kamera. Ingero yishyireho. Hanyuma ubusanzwe ano maguru ya kamera arahinuka bakayagira maremare, nawe urabasha kubikora? Ndabikora. Gerageza. Nibyo nateranyije gusa. Hano haba harimo imigozi iyafasha kugira ngo ataza gutana. Ariko iyo iteretseho kamera iraremerera. Angira ngo abadukurikiye babashije kubibona no babisobanukiwe, wenda ino kamera kanze nyiberekezaho. Irahindukira? Ngira ngo nk'uko mubibona abantu benshi ngira ngo telepiyo barayizi cyangwa se amaguru ya kamera, ahantu henshi hatandukanye barayibona. Murabona ko ari ikindi gihangano cyiza cyane Nikora yakoze, nanone yifashishije ibikarito. Ntimuyibone imeze gutya, iki ni igicyo wasizeho? Ni umuti w'inkweto. Umuti w'inkweto? Uno bifashisha mu guhindura inkweto. Ntimuyibone isize gutya mugire ngo si ibikarito. Ibi ni ibikarito nk'uko mugenda mubibona. Hano ubona ko ari umweru. Igitangaje ni uko nk'uko telepiyo zisanzwe bazihina ukabasha kuyibika mu gikapu cyayo, cyangwa n'ingiyi abasha kuyihina akayitereka aho ashaka. Byiza cyane Nikora. Twabonye ibintu bitandukanye nk'uko mwagiye mubibona mu kanya, tweretse telepiyo cyangwa se amaguru ya kamera, twabonye coffre fort cyangwa se akabati kabikwamo amafaranga cyangwa se ibindi bintu by'ibanga, iyo ushaka ko bigira umutekano wizeye ugashyiramo ndetse n'ijambo banga. Twabonye uburyo byose Nikora yabikoze yifashishije ibikarito. Ni byinshi tumaze kubona. Noneho hano dufite ni ibintu byinshi cyane, ariko ngira ngo abari kubireba nabo bashobora kuba ari icyo bari kwibwira. Urebye iki kintu kimeze nk'ijire, hari ikintu ushobora kuba wakeka. Urebye ingofero imeze gutya, hari ikintu ushobora kuba wakeka. Nikora abamara amatsiko cyangwa se utumara amatsiko twese si ibyo ndi gukeka cyangwa se ibyo bari gukeka nibyo. Ibi ni ibiki? Ingiyi ni imyenda y'abasirikare bifashisha ku rugamba. Igitekerezo cyo gukora imyenda y'abasirikare wakigize gute? Nakunda nyine kureba amafilime nyine atandukanye, nayireba nyine nkabona ni myiza, kandi ndavuga ati nawe nshaka kuyambara kandi ntabwo nshaka kuba umusirikare, nyine ndayikora. Wayikoze ryari? Hashize nk'amezi nk'atanu. Byagutwaye cyane gute kubikora? Ibi ngibi byantwaye nk'ibyumweru bibiri. Iyi ni ijiri? Ndabona inagize cyane. Iriho antibare? Ushobora kuyambara se ubu? Nayambara nta kibazo. Shyiramo turebe. Ndafunga nta kibazo.
Fungira hano ntabwo magera. Uko mubibona rero amaze kwambara ijire yiwe ya gisirikare iriho n'amantibare ku buryo umurashe bidashobora kumufata. Iki noneho Ngiyo ni kasike y'abasirikare nayo iba antibare. Ingofero bambara bari ku rugamba. Nayo antibare ntabwo ushobora kuyirasa gufungwa. Ashangaka Ngiyi ni night vision izo bifashisha kugira ngo barebe mu ijoro. Bitari bibaye ngombwa ko bacana amatara. Ambara turebe ukuntu biba bimeze. Ngira ngo muri kumubona Nikora noneho amaze kuba umusirikare wuzuye neza na ya kamera yiwe ituma abasha kureba mu ijoro akabasha kuvumbura aho umwanzi ari nayo ayishyizeho. Uri kubona iki? Ntabwo ndi kuyikoresha kubera ko ari ku manywa. Kuko ndi kubona umeze nk'umusirikare rwose. Hanyuma noneho ndacyafite amatsiko menshi. Aka ni agaki? Aka ngaka ni akabage kajyamo pistori ko bambara ku kaguru. Pistori urayifite? Iki gikarito nacyo giteye amatsiko cyane. Harimo iki hano? Aha ngaha harimo pistori n'indi mbunda nini mu bwoko bwa rifle. Zitwereka. Nyuma abona ko kino nacyo ni igikarito nubwo avuze ko harimo pistori nacyo ntitukirengagize. Urabona ukuntu cyari gifunze, aragifunguye neza, ibirimo ngira ngo muri kubibona. Harimo imbunda zitandukanye. Wenda ngiye sinzi ubwoko bwazo, wowe waze ushaka kuza kuzidusobanurira neza. Sibyiza ntagufashe udusobanurize imbunda ni izihe. Urajya bikuramo imwe imwe. Ngiyi ni imbunda mu bwoko bwa rifle. Rifle. Ariko nyine mba nayibitsemo nta itandukanyije kugira ngo ibashe kujyamo. Ni zino tujya tubona abasirikare bafite. Iki ni magazine. Iki ni igiki? Ngiyi ni magazine yayo. Iki ngiki? Ngiki ni kiba kibitse rasoro imbunda bifashisha kugira ngo irase ibe automatique. Ubu ngubu nayifata gutya nkasa. Iyi ngiyi ntabwo irasa. Pistori ni irasa. Pistori ni irasa. Irasa tubone? Nta kibazo. Cyangwa bari badukurikiye bari kubona iyi mbunda imeze neza cyane. N'ubundi wayisigishije wa muti? Kuyikora gutya byagutwaye igihe kingana gute? Iyi ngiyi uko nayikoze ndi kwihuta ngiye kujya mu marushanwa nayikoze umunsi umwe. Iki gihe wayijyanye mu marushanwa? Oya. Bahise bavuga ko ayo marushanwa bayasubitse. Kubera iki? Ntabwo namenye impamvu. Hari ryari icyo gihe? Hari mu 2018. Tuzanira na pistori turebe. Ni pistori nini. Ndabona ariyo rwose. Inshuti za Freemax TV uyu munsi ngira ngo muri kubona ko ari utuntu tw'udushya gusa. Twabonye imbunda nini harya yitwa rifle. Rifle. Hari na pistori. Ngubu ari nge nawe ufite iyi ngiyi nanjye ufite iyi ngiyi n'indi wanesha undi. Wowe wanesha ubu turi hano wowe wanesha. Kubera iki? Kubera ko iyi mfite nge ntabwo irasa. Ariko ngiye yangira ara. Ifite isasu se? Harimo. Kiramo tumenye. Ubu se uri gucaginga. N'ubu none ushobora kubona yarasa. Nkuko mubibona noneho yatubwiye ko iyi pistori yiwe irasa. Ngiye kubigerageza ndase kuri aka gatuza kiwe kariho antibare. Nta kibazo ashobora kujya tunarebe kuko niba abasirikare batajya batubishya muri za filime tujya tureba. Mukurikire murebe ukuntu isasu risohoka.
sinzi na mwese mwabashije gukurikira uburyo narashe nikora ariko kuko yari afite yantibare yiwe nta kibazo yagize pistole rero ikaba irasa mu buryo bwo ku rwego rwo hejuru hanyuma nikora ibintu wabikuye kwiga imbunda ukuntu imeze none ukamenya kuyisharija ukayiteranya ukayisambura ukongera ukabiteranya hari abantu benshi bakurusha n'imyaka ariko batabizi wabikuye ngibi nagiye ku mbuga nkoranyambaga niho nagiye mbyigira harimo nka YouTube na za Google niho nagiye mbyigira kugira ngo wige nk'iyi pistoli ubashe kwimenya ukuntu imeze ubashe kumenya ko ugomba kwisharija sibyo ibintu byose ibi bintu rwose ngiye mbibona muri filime byagusabye cyane gute kugira ngo bimenye ngiyi yantwaye iminsi 3 yari ihagije iminsi 3 gusa niyi mbunda nari nabonye hazi ukuntu wagiye ubicomeka ngiyi ni magazine ni magazine ngiyi yandi tuma iraza kakavamo kakaba kari kumwe n'iki niyi mbunda nari byagutwaye iminsi ingahe kugira ngo ubashe kuyikora gutya ngiyi kuyikora byantwaye umunsi umwe gusa no kwisiga byose ubuse nayo uzabasha kuyikora neza ku buryo yarasa nabyo nabikora ubutaha tuzasanga iri kuraza nayo none nta kibazo hanyuma se machine gun wayikora machine gun nayikora mfite ibikoresho bihagije ibingibi ibyo mfite ubu ntabwo nashobora kuyikora wayikora bifashishije ibikarito nka gutya nani ibikarito sinzi niba ibintu nikora mwebwe hari icyo muri kubibonaho cyangwa se n'indi mpano muri kumubonaho cyangwa se ubundi banga muri kumubonaho gusa wenda nimwe muzamwihera amanota ku giti cyanyu nikora sinzi niba hari ikindi gisigaye tutarabona birahari tukatureba ikindi gisigaye nkuko mumaze kwibona nyuma yo kureba ibikoresho no bitandukanye bya gisirikare nikora yakoze aracyana byambaye ingofero yiwe antibare yiwe ndetse na pistoli hasi aracyabifite tugeze ku kindi cyiciro no kibindi nanone nikora yakoze muri bwa buhanga bwiwe n'ubugeni bwiwe murabona ko aba yanashushanyije rwose hano dufite noneho ibindi ni imodoka hajya batubwiye ko zina rubuhe bwo ni Lamborghini Aventador zo zasohotse ryari igihe nazikoreye izi ngizi hashize nk'ibyumweru nka 2 iyi ngiyi ndabona irangiye neza iranagenda iyi ngiyi iracyari mu mishinga iyo ntabwo irarangira iyi ngiyi hanyuma iyi ngiyi ni yindi watubwiye ibasha kugenda ukoresheje amashanyarazi iyi ngiyi twerekaho nk'urugero ihagaze cyane n'amatara ya feri amatara ya feri ndayabonye n'imiryango urayifunga noneho utu tuntu nitwo nshaka kunsobanurira rero ukuntu wabikoze iyi ndabona imeze nka manete isanzwe abantu bakinisha game zisanzwe wabiteranyije ute wabikuye he kugira ngo mbonye urayijyana imbere ukayisubiza inyuma wabikuye wabyize ibi ngibi nyine kubera ko ni electronique nyine ibintu byo gukontorora amashanyarazi nyine bari ibintu bisanzwe nyine niko nagiye mbyiga nyine bashaka gukora telecommande hanyuma hano noneho kugira ngo imodoka yo ibashe gusubira inyuma wabikuye
Rero nyine nabyo ibyo nabitekereje nyine kwa kundi nimo ndadevelopa imodoka nyine bisanzwe. nta muntu w'umuhanga muri byo wifashishije wenda nk'umutekinisiye cyangwa se bano bakora mu magaraje? Oya, nta n'umwe. Ni kuri YouTube? Ariko imodoka ntabwo ari byinshi nakuye kuri YouTube. Byinshi wabikuye he? Nabikuye mu mutwe nyine. Nakunze n'iyi design yayo warayishoboye uko biri kose. Lamborghini banza ari gutya ibimeze. Ariko iyi ngiyi kubera ko niyo version nshyashya, iyi niyo ikoze neza cyane kuri iriya. Iyi ngiyi wayikoze nko mu gihe kingana gute? Iyi ngiyi nk'ibyumweru 2. Se nk'ubu ngubu nshatse kuza kugura kano kantu waca nk'amafaranga? Iyi ngiyi yabihagaze nk'ibihumbi 10. Ushobora kuyongerera umugozi ku buryo uba muremure ku buryo nayitwara ikanazenguruka? Byashoboka. Kuyitwara gutya se kugira ngo uyikore noneho igutya ihagarare gutya byagutwaye nk'amafaranga angahe? Iyi ngiyi byantwaye nk'amafaranga nk'ibihumbi 7. Ubwo wanguseho 3. Ko ari make se? Ntabwo ari make. Inshuti za Freemax TV yango nkuko mubibona imodoka ya Lamborghini Nikora yakoze, ongera uyitware barebe. Hanyuma yanyereye asa imvura yaguye. Aya mapine yo akoze mu kintu ibipapuro? Aya amapine akoze mu dupfundikizo tw'udupipiri tw'amazi no mu dukarito dukeya. Kubona n'intebe warazikozemo imbere harimo intebe. Ahubwo imbere biteye ubwoba harimo na vola. Iyo system ikata iri gukora nyine nabonye power supply ndakata na vola nayo igahita ikata nyine. Nuko ngubu nta power supply mfite, nta hantu mfite gukura umuriro wo gukoresha. Bisaba iki? Bisaba battery nyine zitari izi ngizi. Nyine bisaba izindi battery. Zimeze gute? Nazo ni ubu bwoko ariko nyine urumva umubare uriyongera. Uri gukoresha 2 gusa? Ndi gukoresha 2. Aya mabuye yanditse ko ndi kubona. Aya mabuye yo abacana ari amatara ya feri. Nk'izi bateri uri gukoresha kano kamodoka ugatwara cyangwa se umwana ari kugakinisha zizamaramo igihe kingana gute? Izi ngizi ni umunsi umwe. Umunsi wose guhera mu cyumweru cyane mugoroba byashoboka? Byashoboka. Bagacomeka bwacya kongera? Nta kibazo. Ndumva binahindutse cyane, ntago bihenze. Kugira ngo ibashe gukata iburyo n'ibumoso bisaba bateri zingahe? Bisaba 2 na. Ubwo zikahita zibenye icyarimwe. Warabigerageje birakunda? Narabigerageje. Ukoresha utuhe? Gukata nkoresha utungutu. No gukata. Hano ni iburyo, hano gukata ibumoso. Aka ko nagacana amatara. Hano bashobora kwaka. Bashobora kwaka. None nazimije ntabwo wafata feri ngo yake. Inshuti za Freemax TV nkuko mwakomeje gukurikira kino kiganiro aho twasuye Nikora mu karere ka Karongi mu murenge wa Murambi. Twaje kureba ibi bikorwa byiwe bitandukanye yakora, n'ibihangano byiwe akora mu bumenyi bwiwe n'ubuhanga bwiwe mu bushakashatsi agenda yikorera ahantu hatandukanye bigakubitana n'impano yifitiye. Ngira ngo babona ko yabashije gukora ibikorwa byinshi, byose mwabashije kubibona noneho byose ngibi hano imbere yacu. Mubona n'ubuhanga burimo n'ubukorikori burimo byose ngira ngo ntacyo mutabonye. Nikora niki dusoza tugana ku musozo w'iki kiganiro twagiranye, ikiri ku mutima wabwira abadukurikiye muri aka kanya? Ikintu nababwira nuko buriya kubyaza umusaruro impano icyo kintu cya mbere, kandi ntabwo nubwo ari na byiza gupfukirana impano z'abana. Kuraje kandi rero ibintu ukora ni byiza, uzabikomeze unabyagure kurushaho. Murakoze. Hanyuma hari nk'umuntu ashatse kukugurira nk'aka kamodoka cyangwa kano ka pistole wakamugurisha? Nakamugurisha. Duhe nimero ya telefone yawe uzashaka kukugurira ibikoresho cyangwa bazaguha komande bazakubona. MTN ni 07 89 14 78 32.
uba ubonye ibyuma bikomeze byose babikora neza nta kibazo. nabikora. Inshuti za Freemax TV rero kambashimire mwese mwabanye natwe muri iki kiganiro, nshimira n'uburyo mukomeza kubana natwe buri gihe kandi mukabitwereka, komeza kandi kubibutsa gukora subscribe kugira ngo ibyo tubategura mukomeze kugenda mubibona. Muri iki kiganiro mwari kumwe na Ngabo Jules Jean Pasteur.